Sonatel amusubiza ibihumbi 5,800 by'amafaranga y'amadolari y'amanyamerika nk'uko biboneka ku rupapuro rw'amasezerano Mbayahaga yashize ku mukono. Ayo mafaranga yahawe n'umuhisi Mathias Haranungarawe umugabo wa Anezi Hakizimana mu kwezi kwa gatanu umwaka wa 2014 kugira amugurire ikibanza muri komine ya Buterere yo muri ico gihe. Inyuma yaho Haranungarawe yitabiye Imana, Mbayahaga ntiyigeze ashaka kuvugana n'umuryango usigaye kugira basubize ayo mafaranga canke ngo abashikirize ico kibanza. Reverien Bazikamwe turinginga abantu bose b'abavyeyi bazi kuba impfuvyi ngena bimera, bazi kurera abana umuntu ari umwe ngena bimera, niba bishikirize abantu bajerwa agateka k'abana. Nkuko biri mu masezerano hagati ya Haranungaraye Mathias na Isidore Mbayahaga, ikibanza kingana na metero kare 580 kiri muri quartier ya Kiyange zone Buterere komine Ntahangwa mu gisagara ca Bujumbura. Muri ayo masezerano nyene impapuro ziranga ico kibanza zategerezwa gushikira Haranungaraye Mathias mu ndwi zibiri uhereye kuwa Rusama 2014 ari nayo tariki ayo masezerano yashiriweho umukono na Isidore Mbayahaga. Haranungaraye Mathias amaze kwitaba Imana, Anezi Hakizimana umutambukanyi wiwe avuga ko Mbayahaga atasubiye kwitaba telefone imyaka 7 iraheze ico kibanza kitaraboneka n'amafaranga atigeze asubiza umuryango wa Haranungarawe. Namuhamagaye ndamutuma ko Frema higeze ashaka ko tuganira kandi adufitiye ideni ry'amafaranga atari make cyane, aturunyera page akaraba inyuma arazi ko bari inshuti cyane n'umushinga nawe wanje. Ntibivuga ngo umuntu ngo ngo yica amasezerano cyangwa ngo acarenganya abantu ngo kubera batagifise abana batagifise papa wabo. Umuryango wa Haranungarawe Mathias usaba abaharanira agateka k'abana n'abapfakazi kubafasha kugira impfuvyi zironka ikizitunga. Umubabaro dufise n'agahinda dufise, turinginga abantu bose b'abavyeyi bazi kuba impfuvyi ngena bimera, bazi kurera abana umuntu ari umwe ngena bimera, niba bishikirize abantu bajerwa agateka k'abana, agateka k'abapfakazi, kuvuga ngo avuga ijambo ry'Imana, ngo yigishe ubutumwa bwiza. Hari abantu bamugiriye neza, hari abantu babaye hafi yiwe nawe nyira adafise icepfo ca ruguru, twebwe yaradusahuye. Anezi Hakizimana yoba yaragerageje kwitura bamwe mu bategetsi kugira bamufashe kwishuza, ariko nabo bakaba bamusavye igiturire kugira bagire ico bamufashije mu kumwishuriza. Twagerageje guhamagara Isidore Mbayahaga ku ncuro nyinshi ariko ntiyigeze atwishyura. CNDD-FDD Mbayahaga ujya mu kabari ntiyishyure, Mbayahaga uhinywera ibiyeri akarenzaho inyama nziza n'uburobe bwiza, akaza akabwira abantu ati haleluya, ati nimwubahe mukunda ipfubyi mukunda abapfakazi, ndi apotere mwese mushyigikira ijambo ry'Imana muri je. Mbayahaga ubu tuvugana nawe ari mu mazi abira ku mpamvu imwe muri bubone hano muri iki kiganiro. Yambuye umupfakazi $5,000. Aya mashusho uri kubona hano, aya mashusho uri murara nakabaragezemo $2,000. Umuntu wambaye amakuru ni inshuti ye, ni pfapfe, ni gatanu na agezemo $2,000. Ajya ngo azishyura, ajya ngo azishyura, ariko narumiwe koko. Niyo mpamvu Mbayahaga baye nk'uwihishe mu murimo, ariko mu by'ukuri ntarahinduka. Kandi Mbayahaga wishikira kwa perezida, ikintu giteye agahinda nuko bagerageje no kumurega mu mategeko, ariko koko ari bumwishikira kwa perezida bibura ifato, ahubwo basabwa ibiturire, nabyo barabitanga, nabyo bipfubusa. Mu yandi magambo uwo baregera niwe barega. Ni mu mbwizo kuri CNDD-FDD guverinoma y'igihugu cy'u Burundi, Bwana Nyakubahwa Sebarundi perezida w'igihugu, niba pasiteri musengana, pasiteri ujya ukubwiriza kuriya akagusengera kuriya mukamuha umwanya kuriya akaba yihishemo kuriya, ariko akaba ari umugome nanone kuri uru rwego, niba pasiteri ari mubi kuri uru rwego, abanyepolitiki ubwo bo biba bigeze he? Niyo mpamvu bantu barira ko mu badede harimo igiturire ndengakamere, bantu birirwa baboroga barira ko muri CNDD-FDD harimo igiturire gikuriye ibindi biturire byose. Ntushaka kurega pastor, nyamara ibi $5,000 nibi byose byavuzwe ku mbuga nkoranyambaga kandi bikivugwa
aho kugira ngo ibi bivugwe umurimo w'Imana utukwe wari gutanga ibihumbi 10 by'idolari. Narangiza avuge ngo ndakoresha vanderayizingi tugure Sukhoi ni ntanga amafaranga Marite nyashyikirize Mbayahaga niwe mubitsi mukuru niwe ariko Mana Nyagasa niwe muntu ubikira abarundi niwe muntu ubikwa umutungo w'abakoteje Mbayahaga ari muri kotezasiyo nimukoteze nimuteranye vuba muzane Sukhoi tugurira igisoda cy'u Burundi kibona uko kivuna umwanzi nimuteranye vuba tubona uko tugurira igisoda cy'u Burundi Sukhoi. Sinababwiye ko byose ari imitwe ari ubwesikoro nta hantu bihurira. Igisoda gifite umuvugizi wacyo Mbayahaga avugira igisoda. None iyi karitsiye ya Buterera abayizi ni karitsiye iteye imbere. Sinayibayemo ariko najyaga sura y'abagenzi mvuga yo nivuga butumwa. Iyi karitsiye yo mu Butereri ni ahantu hateye imbere hari za Gasekebuye gusa izigeretse n'izitageretse. Uyu munsi wa none bamubwiye kugura ikibanza wumvikanye n'umuntu arakubwira ati Mbayahaga ndakwizeye nakubonye kuri social media uri pastor mwiza uri umukozi Imana mwiza ndakwinginze ndagusabye rwose ungurire ikibanza nohereje amahera urandonerera akabanza keza ukangurire. Ibyo ari ikirijana nabisinyiye ko ari bubikore ariko akimara kumva Thomas yapfuye yarasakiwe aravuga ati unkuye aho umuhinzi yakuye inyoni worosoye wabyukaga ahita yiyambura ubutama yambara uruhu rw'ubupyisi. Ubundi umugore arahamagara arongera arahamagara Mbayahaga ntiyafata telefone umugore arahamagara arongera yongeza arahamagara s'il vous plaît excuse me aba badayimoni baba bateye aya mashitana bayateye niyo mpamvu Imana iri mu ijuru ireba byinshi vuye ntacyo iri mu ijuru ireba ibyinyejeje ireba ibyinyegeje Mbayahaga nawe ararutanze uhenywe mu bakwe ahenywe mu bakwe Mbayahaga. Ngira ngo mwumvise n'intumwa Aposo mugenzi we Dr. Paul Gitwaza nawe amugira inama amuhugura. Ntabwo ibi bintu bikwiye rega. Ibi nibyo abantu bahinduka ku rurimi ariko imitima yabo ntihinduka. Nibyo abantu bahinduka ariko ubwenge bwabo ntibuhinduke. Ubusaba batiza basezeranya abahigaburo abahiki. Hari umugome kuri uru rwego abahiki. Kandi bazagaruka bidefande aho kwihana ubu Mbayahaga agiye kugaruka bidefande. Esidori Mbayahaga agiye kugaruka bidefande. Mbayahaga ngira ngo ubu Yesu aragutangiye. Nge nkugiriye inama nk'umuhanuzi. Nkugiriye inama nk'intumwa. Injira mu murongo wo kwihana, injira mu murongo w'agakiza, jya mu gakiza ibintu bitambikamo ibirenge ahubwo biraba bibikurushaha. Urisanga mu munyururu nubwo CNDD-FDD bitagufunga ariko hari undi wagufunga kandi ukabufunzwe. Ubusuragaruka uvuge ngo Mutesi Scovia ngo ba Marishari ngo bwe iyo wigumira muri politiki iyo yaje uri muri politiki afazari ariko kumva pastoro Prito ubwo urenze ubudiyakoni urenze ubwarimu mwarimu w'itorero arenze pasteri arenze revera pastoro ni aposo apotere umva iyo titire nurangiza uba ari wowe umupfakazi n'ipfubyi n'abana byose uvunire mu ivi nurangiza utubwire uti haleluya. Hari umwe mu bavuga butumwa wo mu Rwanda wigeze ajya kuvuga ubutumwa mbere ya jenoside n'ubuhamya numvise ku muntu umwe i Butare arimo yigisha muri kaminuza wigeze abwiriza yagiye kurara ari bubwirize kera barigabaga bakagenda ku mugoroba buri bucya abwiriza agezeyo umudiyakoni wamwakiriye baza kugira ibyaha bagwamo barasambana mu ijoro buri bucya abwiriza mu gitondo bamubwiye bati muvuga butumwa mukozi w'Imana
i Butare muraho, undi ati turaho. Twari tugira ngo rero muze mu rusengero munywe ka cyayi mubone uko muza kwigisha neza. Nawe amarara ababwira toya, ubutumwa naraye mvuze burahagije, nta bundi butumwa nakongeraho, ahubwo nindagiza kunywa icyayi ndatega ntahe. Ngira ngo rero buno Mbayahaga icyari gisigaye niki? Ngaho se hamagara uyu mugore kuri kamera, aba bana kuri kamera ubasaba imbabazi, egera uyu mupfakazi umwishyure umwenda we. Bibiliya iravuga ngo umwishyure kandi umukubiye karindwi. Niko Zakayo yihaye. Mbayahaga ni Zakayo, Mbayahaga ni Zakayo. Nawe genda ibi bihumbi 5 by'idolari ubikube karindwi, umubwire uti ndakijijwe, ndihanywe, mupfasoni akira. Ariko kandi nanone mucunge neza, uyu mugore ashobora guhura n'ingorane, ubabadede zambonera kure za Mbayahaga ushobora kuzibona. Ntabwo ari bose, ariko hari abantu bashobora kujya guhungabanya umutekano w'uyu mubyeyi, koko y'ibintu bisohotse bikajya ku karubanda bikajya mu ruhame nkuru, ntabwo ari byiza kuri Mbayahaga. Ngira ngo ubu nawe ntayo gucira nta nayo kumira. Abantu rero barabivugaga ko wiba uriganya nawe utarakizwa, bose babigarukaho. Uyu munsi wa none ngira ngo byagaragaye ku karubanda ko Mbayahaga uruwo uriwe. Imyaka 7 imyaka 7 umuntu akwishyuza akaba bivuze mu mwaka wa 8. S'il vous plaît, umuntu aguhamagara ukaba ugize umwaka wa 8 akwishyuza, niko aho harimo umutima w'imbabazi? Mwamikazi w'isi n'ijuru, uturengere Mana uturengere, uturengera amazi atararenga inkombe, uturengere Mana uturengere, uturengera amazi atararenga inkombe, uturengere Mana uturengere, uturengere amazi atararenga inkombe. Ibi bihe turimo si ibyo gukinishwa, kuko ari igihe k'intwara n'intwari zinaniwe. Mana y'ukuri n'urukundo tabara itorero, tugeze mu bihe bibi Pawulo yavuze. Ibi bihe turimo si ibyo gukinishwa, kuko ari igihe k'intwara n'intwari zinaniwe. Mana y'impuhwe n'urukundo tabara itorero, tugeze mu bihe bibi Pawulo yavuze. Ngaya ibi bintu rero ni inkuru iri gutreninga cyane kuri social media. Twibajije amateka yaranze Mbayahaga, tumuzi abantu bavuga ngo yibye telefone mu isoko, tuvuga ati ibyo nibyo twese tutarakizwa twanyuzemo. Arabakijwe banyweye inzoga, abakijwe barasambanye, n'ubu bari gukizwa bavuye mu byaha. Twese twakoze ibyaha ntitwashyikira ubwiza bw'Imana. Tugarutse rero tukibaza, twiswe abanyabyaha tukivuka, tubyarwa n'abanyabyaha, turemanwa gukiranirwa. Ariko tugarutse nanone tukavuga ngo ese dore Mbayahaga ubundi afite gahunda yo gukizwa, afite gahunda yo kumva ijwi ry'umukiza? Ese dore Mbayahaga ni umunyepolitike? Ese dore Mbayahaga ni pasitoro cyangwa ni apotere, ni revera pasitoro? Mw'ibyo byose nta na kimwe araba. Ibyo byose uko mbikubwiye nta na kimwe araba. Iyo aba umunyepolitike aba ari muri politike, iyo aba n'umukizwa aba ari mu gakiza, iyo aba n'umupagani aba ari muri bwa bupagani. Ariko Mbayahaga ari hose, ntashyushye, ntabize, nta nakonje. Mbayahaga ari hose, Mbayahaga ari hose. Mbayahaga afite famiye irimo abanyepolitiki imbere. Mbayahaga muri seneri yarakomeye rwose, yarakomeye atera n'imbere. Nanjye hano nambaye ibara ry'umutuku rya wa mugambwe wahozemo. Harimo n'abantu bakunda kwibeshya bakavuga ngo uyu mupira ni uwa mama 23. Mbiseguyeho ntabwo ari wo, ariko nabayeho. Ntabwo kwambara mama 23 ari icyaha, ariko mpamya ko nta mipira irasohora ngo impe umupira. Namamaza Kristo, ntabwo ndi kwamamaza mama 23, uretse ko n'uyu nguyu ntabwo n'izi nyuguti ntizivuga Kristo. Sori rero nuko uyu dore Mbayahaga rero, cyangwa se
aposo ngira ngo nta kintu na kimwe ari muri ibyo, ntacyo ndabyemanga ko nta na kimwe ari muri ibyo byose uko tubivuze, nta na kimwe ari cyo, nta na kimwe ari byo. Mbayahaga rwose ntumbeshye, kandi Mbayahaga afite apeti uko angana. Mu gitondo bamukubita bizo, ibyo bintu ukabivugira, saa sita ati ni bizo, nandikiwe bizo 5 ku munsi ya Apotre asomwe. Hano rero ngarutse hano mwamubonye ari kurya inyama n'uburobe, buriya ntabwo ari ubugari, harimo abantu batazi n'ububama cyangwa se ububoma. Ubu burobe buswaga ni uburobe bujyana n'inyama cyane, kandi ni umwihariko w'u Burundi, bufite akanovera kadasanzwe. Mbayahaga rero afite akabara ajyamo saa sita, mu gitondo, ku mugoroba, ari nacyo ngira ngo abantu bagarutseho bavuga bati Apotre kuki atajyiwe mu rugo, ariko byakunda no kuvuga ati ngiye nkunda kujya kwirira ka brochette n'utundi tuntu. Uyu mukozi w'Imana udahagarara mu rugo rwe, hasangire n'umugore n'abana, bajye byishimire umurimo w'Imana. Umukozi w'Imana ishengero itura miliyoni 10 mu kwezi z'amarundi, ntakuremo n'amafaranga 300,000 ngo abyoherereze umupfakazi yambaye. Umukozi w'Imana ufata imyaka irenze 10 ari mu murimo w'Imana, ari aposo, akabura kuvuga ati fite idene ngo aterereza abaterankunga bari mu Burayi no muri Amerika bamwemera bishyura uyu mupfakazi. Umukozi w'Imana uri muri CNDD-FDD unanirwa kubwira Perezida Sebarundi ati narariye ngira abapfakazi tutazaseba, bitazayangara, fasha twishyura $5,000 by'idolari, cyangwa dusura uyu mugore tumubwire ko hari ubukene atugirira ikigongwe, hari ibikorwa naka twayashyizemo cyangwa se ari gukora, cyangwa nanjye naraguze icyo kibanza kiri mu matata ya nayo, cyangwa nyiracyo ngo amubwire ati abana n'umugore muze mbashyikirize iki kibanza ngiki hano, byose akicecekera akaruca karumira, ukavuga ukiharura, ukavuga ukiharura, ugasaba ukarega ukabura uregera, urego ukaba ari uregera. Ibyo bintu ni akajagari k'abadayimoni rwose. Aposo wararengereye cyane, nurangiza ukubita ikinyoma hariya, uruhuha rukuriye ibindi bihuha byose, ati ngewe Apotre Mbayahaga ubu ndizewe, fitiwe icyizere, ngiye kugurira igisoda cy'u Burundi Sukoyi ni y'u Rwanda rutagira, inzara mu Rwanda irishe, inzara irimbuye abanyarwanda. Mu Rwanda bafunze isengero, Marite n'umuhanuzi, nge Prophète Marite nyine ndanagushimiye gukanda subscribe rwose, horaho aguha umugisha, cyangwa se saboni na like na comment, umwami Yesu abamera umugisha. Ubwo mwakagaruka ati ngewe urumva urabona ahari vraiment quand même donc jusque décentralisation, mbese bakabivuga uko babyumva. Mbayahaga akagaruka ati u Rwanda ruteye ukuru, ruri mu madene, ntirwishyura, nikajya myenda, ariko Mana Nyagasani ubu rero u Rwanda ruri mu madene kurusha wowe Mbayahaga. U Rwanda ruyarimo, rukanayavuga yo rurimo, n'izo nguzanyo rukazimurikira bene gihugu. Ni guturya imyenda utazishyura, ariko si uyu ni umwendara, ahubwo ni icyaha cy'uburiganya. Turi burebe ko CNDD-FDD iza guhana Mbayahaga. Ibintu mubikurikire, nimubona CNDD-FDD itamurengukanye mu butabera, nimurangiza ngo impunzi zigiye gutaha, mugiye kuzikubita inaye mu gahanga, mwirirwa musaba impunzi. Reka turebe uyu muntu, imyaka 7 yararangiye, 7 yararangiye. Uyu mubyeyi yishyuza, waranze kumwishyuza. Ariko nigeze numva nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame, umumama yaribwe, abapolisi baramufata, bafata ibisambo by'iby'umumama 700,000 ngo basigaranyemo make, abapolisi nabo barayirira. Abapolisi banirukanwa mu kazi, baranahanwa, n'ibisambo birahanwa, biranafungwa. Wa mumama abura amafaranga, ariko perezida aje kuhagera iki kibazo barakimubwira. Perezida Kagame yaravuze ngo mve hano, 2 miliyoni
abwira ushinzwe polisi mu majyaruguru 2 miliyo mve hano zitanzwe. Nimbona iryo jwi ndarizana, nindibura iyo nkuru no comment nzi ko abantu muyizi. Uyu munsi wa none rero twibaza ibintu, tuvuga ibindi, dusubira ibindi. Ibaze rero CNDD-FDD idahagurutse ngo ihane. Neva yaravuze ngo kudahana ni bibi. Yavuze ko abo bazakorana 2025 2026 umwaka waratanguye. Muze mumbwire ko Evariste Ndayishimiye atigeze agira ikintu na kimwe avuge ko ibi bintu ngo abigaye. Naza bishyigikiye mubibone, naza bisenya mubibone, ariko Esidoni Mbayahaga ukwiye guhanwa, ya mafaranga ukayakuba ukayatanga, n'iki kibanza ukagitanga. Yaba uri mu Rwanda amahirwe ufite ni mu Burundi, yaba uri mu Rwanda cyangwa uri mu bihugu biteye imbere, uyu munsi wa none no ku Ruhimbi ntago wari gusubirayo, kuri Karutari ntago Mbayahaga akwiye gusubirayo rwose. Yongera atanga igaburo, yigishe, abwirize. Ubuse ibyamwa weze nibi, ishengero birasambutse, bamwe mugiye kubabona basubira iyo baturutse mu macaci baturutsemo, kuko yigishaga politiki, yigishaga akaranka k'igihugu n'ikirundi. Umunsi wa none mugiye kumubona rero asigaye mu rusengero rwa gusa wenyine. Ninde muntu wamugwa inyuma hejuru y'aya manyanga n'amafa, ku buryo utambutse ubutumwa bwiza bw'Imanga Kristo. Tukwifurije rero gukizwa no gukira, tubwira abantu bose ngo mugume mu muhamagaro no mu byo mwizeye kubwa Kristo Yesu umwami wacu. Turagushimiye mwami Yesu, watangiranye natwe, ubana natwe. Dusabiye umugisha umuntu wese uteze amatwi mu izina rya Yesu Kristo. Uru rugendo ntabwo byoroshye, uhagaze yirinda atagwa, kandi nta kure cyane umuntu shitani itamugeza, ariko nta kure cyane Mana nawe utamugeza. Ntituragiraho umwanzi atarasa. Dusabiye Isidori Mbayahaga Potere gukizwa no kwihana no kuba umukristo wamamaza ubutumwa bwiza. Siwe gusa, hari n'abandi batavuzwe. Twebwe twese rero ubuntu bwawe butuzigame kandi budukize, butubohore mu izina ry'Umunyanazareti.